Action. Nongeye kuguha ikaze ukurikiye Mama Charlene official ndetse na Kwizera Yesu TV. Nitwa Dani, ndi kumwe na Mama Charlene, kumwe na Pastor Dr. Silas. Turamushuhuje abantu bose ubereye haba mu Rwanda, hanze yarwo, mu bihugu bidukikije, i Burayi, mu migabane yose itandukanye. Niba bari ku manywa iwanyu, niba bari ku mugoroba, niba utanga igitondo, imirimo yose wabubereye muri ku bwiza bw'Imana. Bandi nawe tugiye kuganira ku nsanganyamatsiko ivuga ngo ese ko imbuto z'umwuka zigaragara inyuma ariko abantu benshi bakakunda kuvuga ko agakiza kaba mu mutima. Ibi bintu bihora gute? Niba agakiza kaba mu mutima mwajara ni kutangiye guseka. Agakiza kaba mu mutima ariko imbuto z'umwuka zikagaragara inyuma, cyane cyane rimwe hari igihe duhugura abantu cyangwa se twahugurwa, umuntu ukamutarutse uti ndakwiyamye niho kandi ibinyuma kuko mu mutima wanjye ntuhazi na Yesu aba mu mutima. Reka rero dutaganire kuri ibi bintu turebe niba koko dukwiye kureka tukareba niba Yesu w'inyuma atagaragara cyangwa hagaragara Yesu mu mutima, ariko n'impamvu n'imbuto z'umwuka zigaragara inyuma. Reka mbere y'uko dukomeza kwinjira muri insanganyamatsiko reka nsabe pasiteri atusengere. Nami Yesu tugiye kuvuga ku ngingo ikomeye. Turagutumiye kugira ngo uzubane natwe, uduhe ibyo tuvuga, kugira ngo tuvuge ibivuye kuri wowe gusa, kandi bizafashe imitima ya bose bazumva iki kiganiro. Byamujye mu izina rya Yesu. Amen. Amen. Reka mbere kuri pasiteri n'ubundi, ni kubera iki abantu dukunda kuvuga Yesu agakiza ni ku mutima? Agakiza ni ku mutima, kuki mukunda kwibanza ku bintu? Mukunda kwikunda kuba abacamanza, ni kuki mukunda ko? Ariko twasoma ijambo ry'Imana ikatubwira ngo nuko muri imbuto zikwiriye abihane, hanyuma izi mbuto zizahera mu mutima cyangwa zizagaragara. Bo agakiza ubundi umuntu ubasha kukamenya uvuze umuntu Imana ubwayo niyo imenya ko umuntu akijijwe, n'umuntu ku giti cye niwe umenya ko akijijwe cyangwa adakijijwe. Abandi bashobora kwibeshya. Niyo mpamvu Yesu yavuze ngo ntimuzace imanza. Kuko ushobora gucira umuntu imanza ukaba wavuga ngo ntakijijwe kandi akijijwe, cyangwa ukavuga ngo ntakijijwe agakijijwe kandi adakijijwe. Birashoboka nabyo kuko hari abantu bazi kwicwara nk'abantu bakijijwe, abantu bazi kwitwara nk'abantu bakore rwose, atwara Bibiliya buri gihe mu kwaha, akajya mu byumba by'amasengesho, agatanga ibya cumi, ariko akaba adakijijwe. Agakiza ni ikindi kintu, agakiza ntabwo kaboneshwa amaso. Ariko hari ibishashi byako bishobora kuza inyuma. Avuga ati izi mbuto yeze ni imbuto z'umuntu ukijijwe, bishobora kuyibona. Ariko hari n'abantu badakijijwe bene imbuto nziza. Nanone kandi akaba abantu bakijijwe bene imbuto mbi. Birashoboka mu gihe kuko ntabwo umuntu abara mu mwuka igihe cyose. Hari igihe umuntu aba yujujwe ari mu bihe byiza cyane by'umwuka, hakaba n'ibihe umuntu aba umuntu ari mu buzima busanzwe ubona yenda nta mbuto ari kwera z'umuntu ukijijwe, ariko akaba akijijwe. Buriya agakiza ntabwo apimishwa ijisho ariko kariho. Buriya kukabona inyuma ushobora kukabona cyangwa ntukabone, ariko akenshi iyo umuntu akijijwe ntabwo habura ibishashi, ntabwo habura imbuto zisohoka ziboneka inyuma. Birashoboka ko zaboneka inyuma rwose umuntu ukijijwe. Hanyuma se ubundi ku muntu wakijijwe imbuto zigaragara ni izihe? Imbuto ni nyinshi. Haba urukundo ngenderwa mu mwanya wa mbere. Ubundi nta gipimo dufite cy'agakiza ngo uvuge uti uyu muntu akijijwe ku ijana bingana gutya, ariko buriya nubona umuntu nta rukundo agira ntabwo waca imanza ko ushobora kumushidikanyaho. Umuntu udakunda, umuntu ubona mbese nta rukundo ruba muri we, kenshi ni ikimenyetso cy'uko n'imbere biba bitameze neza. Kuko ubundi Imana ni urukundo, niyo ubaye umwana w'Imana urukundo rugomba kuba rwinshi muri wowe. Urukundo nicyo cyambere giseruka kigaragaza ko umuntu akijijwe, kuko umuntu akunda abantu, kuko ntabwo umuntu yapfurika ku bantu, mbese ukabona umuntu mbese agerageza kuba umuntu mu by'ukuri udahemukira abantu ndetse ufasha n'abantu, ahubwo ukabona ibishashi by'urukundo byinshi ku muntu.
kujya kesha gakiza kaba karimo uyu muntu ushobora kuba ari umukristo ari umudiakoni ari pasteri atangika buro ryera arahimbarisha yereka abantu aho bicara arazizini waya bigakunda ariko yarangiza akagambanira umuntu akamushyirisha mu gihome cyangwa akamucisha umutwe kandi nawe azi ko ibyo ari gukora nawe uguma azi ko ari ukinyoma uyu muntu kumwe bigaragara uwo muntu abafite Yesu abafite shitani yego mure iki kintu gikomeye kandi afite iyo mirimo nk'iyongiye ubundi ni ikibazo ni ikintu kibi abakozi kujya umukozi w'Imana agambanira undi umukozi w'Imana cyangwa se agambanira undi muntu ni icyabone n'abapagani benshi badakora muri ntabwo abapagani bose bagambanira abantu hari ibyaha burya abapagani badakora rwose bamwe hari abantu badakijijwe bagira ibikorwa byiza nubwo nk'umukozi w'Imana ugambanira umuntu bakamufunga bakaba ni ikintu kibi cyane rero ntekereza ko ni imbuto mbi zitagaragaza ko akijijwe ariko kandi nanone ni ibyago biba bibaye ariko ashobora no kwihana nyuma akavuga ati nagambaniye umuntu ariko aho niho hataba gucura narakosheje ko narihamye ndetse akajyaga no gufunguza akageza no gufunguza uwo muntu cyangwa se kumuvugira ati nyamuneka naramubeshyeye for example akaba yabivuga mu buyobozi ndumva byemewe ko avuga uti nabeshyeye umuntu ariko ubuzi buti mucura urubanza ni murebe uko mubigeze mu mategeko nyine y'igihugu ariko naramubeshyeye birashoboka urumva ko aba yihanye ariko aba yarakoze nabi imbere Mama Charlene insanganyamatsiko yumva gute aka rero mubwire mu myaka itambutse yashize hari ibintu nabonye mu bantu birantungura bintunguye binsaba kubaza Imana nti uburiya bwoko ni bwoko ki none ukabona umuntu yigisha neza yihanisha abantu ibyaha n'umuntu witwa ko ushobora kumenya aho imbuto nziza izo turi kuvuga ariko ukabona akoze ikintu mu buryo bugutunguye neje agakora ikindi ku buryo ushobora gutekereza ngo uyu muntu bimeze bite ko mbona ari umuntu w'Imana ngiye rero naje kubitekereza mbwira Imana ndavuga nti ubu bwoko bwawe bumeze bute ubwo ni abantu bari bampemukiye mbona ukuntu umuntu ampemukiye ariko nkabona Bibiliya ntayifasha hasi nkabona ukuntu umuntu ari kumagurukira ukagira ngo ni umupagani wa wundi utarigeze aza mu rusengero hari amagambo Imana yambwiye yarambwiye ngo reka ntukibaze ku bantu ngo hari abantu bitwa abakozi b'Imana ariko ngo bajya gutera n'ibiraka kwa Satani hakaba abakozi ba Satani bamwe benyewe ariko bakaba bakaza no gutera ibiraka mu nzu y'iki y'Imana ndabona birakomeye ni umukozi w'Imana yego Imana yaramuhamagaye ibimenyetso n'ubuhamya arabuguhuti yahamagawe n'ijuru gutera ibiraka kwa Satani rero urumva ni umukozi w'Imana ariko ajya gutera ahubwo abantu bakorera Imana bareke kuba n'abateza ibiraka kwa Satani ni nka kwa kundi umuntu asinya kontara ahantu akazi ariko akajya no gukora uturaka ku urwari nuko Imana yabisobanuriye bishatse kuvuga ngo hari n'abandi bakozi ba shitani nabo babizi ko badakijijwe babizi ko bakorera Satani ariko bakaza gutera ibiraka mu nzu y'iki y'Imana ni hahandi uzabona umuntu akorera Satani ibintu byose bibaho ariko bavuga bati twitange dufite igiterane ati njyewe iyi kora hari ku bw'umurimo w'Imana bahaye 500,000 ateye ikiraka mu nzu y'Imana kandi uzabona umuntu akijijwe koko bien ariko agatera ikiraka shitani akamuhe ikiraka ati kankorera akakaraka umuntu ukiri umugambanire umwange umbabarire umufashe umugenze hari wigeze atwigisha pasiteri wacu yigeze atwigisha ukuntu ngo Satani akwambika agutira akambaro kugira ngo agire akantu akora yashaka kugira igikorwa cye akora akakutira akambaro kawe aribwo avugaga ngo nimugatize Satani imyambaro ashobora kugutiza akakarimi akakagutira ati kantize sha ukakamutiza kandi unagafite ushobora kumutiza hari ibintu byinshi ushobora kumutiza amayeri ushobora kumutiza ubukeca n'ubucakura akakitiza akantu kawe kugira ngo agakoreshe icyo ashaka kugeraho
Rero kuvuga ngo agakiza ko mu mutima rwose dufite agakiza ko mu mutima nta muntu n'umwe ushobora kugira agakiza ko ku mutima ngo kareke gusohora inyuma. Ibyo byo ntibishoboka kuko kadasohotse inyuma nta nicyo kaba kamariye Imana. None se erega kuba dukijijwe Imana igomba kubyungukiramo. Ubundi iyo nta muntu uzahisha uburaya bwe. Burya reka nkubwire. Umuntu yihaye kuguhisha ngo araguhisha ingeso. Nimwamarana kabiri atarabimenya. Iyo umuntu ari igisambi iyo mwasangiye ku meza hari akarwara ubona ukavuga uti wa muntu uragasuma tu. Iyo umuntu ari agacakura umumenyera ku mafaranga hari ahantu ugomba gupimira umuntu. Burya ntibibaho ntibishoboka ni nk'uko wabwira umugore ngo twita numara gutwita iyo nda ntizarenge aho ngaho uzakomeza ugire mu nda zero ntizakura. Icyo kizamisa yagishobora indira mu byiga yagira amezi atatu cyo kabije hano yagira 5 wa yagira 6 wa yagira 9 agatangira kugenda cyo wabwira umugore utwite ngo nareka inda ntigaragane ni nko gucana ugahisha umwotsi. Iyo wuzuwemo na gakiza kajya ku mutima hanyuma kuko nyine bikarenga n'inyuma kakagira gute kakagaragara kandi agakiza ko ku mutima karamutse kaguze kagumye mu mutima gusa nta kintu Imana yakumaze kandi bishaka ko agakiza kari mu mutima kanasohoka ukaba itara ukaba itabaza ukaba umunyu nk'ubisukari kimwe nuko y'ubupagani bukurimo n'ubundi buratutumba bugashwanyuka ukabona n'inyuma bwagize gute bwahageze bari rero bavuga ngo ako ku mutima burya nako ku mubiri nako ku mutima ntako baba bifitiye yego byakunze kose bigomba kugaragara kuko ikiri mu mutima icyo gisohora inyuma bikunze kugaragara rimwe na rimwe cyane cyane wenda iyo habayeho nk'impuguru wenda reka tuvuge nko cyane cyane wenda ku bitsina gore iyo habayeho nk'ukuntu umuntu wenda atambaye mu buryo bwo kwikwiza haba mu gituza haba hasi ku ikanzu ye cyangwa ku ijipo ye ugasanga wenda umuntu aravuga ati njyewe ubwanjye ndahamanya n'Imana yanjye n'umutima wanjye ko nkijijwe n'Imana ye ako nakukongeremo ako kantu uvuze uze kugatinda arahamanya n'Imana ye n'umutima wanjye ko akijijwe hanyuma wowe uraza kumbwira ngo nambare gucya Imana yanjye yanga ubusirimu mu by'ukuri ukabona ni ikibazo rimwe na rimwe ukashobora kuba wahugura umugabo cyangwa umusore ushobora kuba wambaye ipantaro ariko ukabona igera munsi y'amavi imuhehese neza munsi y'ikibuno ukabona yenda gutakara ukabona yenda gutakara ukabona yambaye mbese nawe ukabona hari ukuntu atikwije wamubwira ukavuga uti ariko akakubwira ati oya ibyo ni ubusirimu mukanzaneho ibyo ngibyo kuko Imana yanjye ireba mu mutima hanyuma uyu muntu uzabwirwa gucya ko Imana yireba mu mutima kandi izambuto z'umwuka zigomba kugaragara kuko no muri zo mbuto harimo ibyo kumvira uyu muntu azakorerwa iki cyangwa azafashwa iki reka nkubwire ikintu nk'ubwo gikomeye aho kuba wakambara neza agatambaro n'ijipo kayigeza ku birenge ukayizamanura n'abantu bose bakakubona ko wayimanuye bakamenya ko uri umukirisitu ariko ukagira ubutindi n'ubutiriganya n'ubuke uriya we rwose wowe ni na mubi kurusha n'abandi kuko noneho we aba yasibanganyije n'ibimenyetso byose bimugaragaza ko ari iki ari umupagani ariko akagira ubupagani bwo mu mutima noneho rero ni nk'uwo nguwo urumva bose ntibuzuye umuntu ushobora kwambara neza ariko ntiyambike umutima ngo wambike imirimo myiza ameze nka wa wundi uvuga ngo azagira gakiza ko hehe ko mu mutima ariko ku mubiri bose bari abantu ni bose ni bamwe ariko se kizwa mu mutima wawe ariko no mubiri ukizwa wenda ntaho byanditse ko kwambara mini ari icyaha ntaho byanditse ko kwambara deshire ari icyaha sibyo ariko nagira ngo mbabwire ngo nubwo atari icyaha hari ikintu bita discipline sibyo discipline mukuri yaba ari n'ikigo runaka buri kigo cyose kigira imikorere yacyo sibyo buriya hari aho ugera mu kabari cyangwa muri hoteli ukabona bafite amashati y'umweru
yanditseho akantu ku buryo nungura n'umuntu namwe ahurira mu muhanda akambaye ntumenya ngo uyu muntu akora muri ya hoteli yego kwa muganga nureba iyo mu masera atambutse uhita uvuga uti ni masera kubera iki hari ikintu bazwiho hari ukuntu bambara bitandukanye n'abandi bishaka kuvuga ngo nta wabigana n'abamasera n'iryo zina ryabo ugize n'ibyago ukabigana bavuga ko wabigana iyo ubonye imodoka ya kuruwaruje ukuvuga ngo iri imodoka ni ya kuruwaruje byange bikunde nuko hari ikimenyetso cya kuruwaruje sibyo nk'ubu ngo ugiye kuri YouTube channel yanjye uhita uhita umenya utuye ni mama Charlene official bitewe n'ikirango mbese iyo ugiye ku kigo cy'amashuri runaka uyu mwana uniform ni iyo kuri iki kigo iki niki kuko buri kigo kigira uniform tubireke two kuvuga ko ari icyaha twe kuvuga ko ari bibi ariko tubishyire muri discipline kuko umuntu utagira discipline ni indiscipline kandi ntabwo Imana yacu ari indiscipline na ni indiscipline zizagira gute zizajya mu ijuru nibareke kubikora nkaho atari icyaha ariko babikore mu rwego rwo kugira iki bwo kugira discipline mushumba umuntu wamaze kuba yabuze yatakaje ikinyabufura cyo kwiyubaha no kutubaha abandi no kutubaha hagiye ari mu rusengero kandi azahuramo n'abafite ikintu nyabupfura n'abafite discipline aba bantu mufite akazi kameze gute ko kubabanisha mu rusengero n'abadafite discipline n'abafite discipline kuko ntawe muzirukana hano muzakumira yes mnakahe kazi cyangwa nizihe ngambo ku buryo mubana nabo mwirinda gukomereka no kubwira n'abandi bashobora kushaka kubakomerekeraho bakaguma badakomeretse kandi nabo ngabo nyine bakaza kandi nabo badakomeretse ni umukora bashumba mufite ngo yembo nibanga ni ijambo ry'Imana kuko ibyo bavuga byose udashingiye ku ijambo ry'Imana ushobora kugeraho ukibeshya cyangwa se ugasanga nta mbaraga bigize ariko yo Imana yishyize mu kayo umwanya wa mbere n'ijambo ryayo bikibura wa wundi uri indiscipline nk'uko yabivuze akavuga ngo nzabona n'abantu discipline ndendiscipline nayo bikamutera isoni burya kugira ngo umuntu aba akora ikintu aze ko abantu bakigaya kandi akomeza kubana nabo aze ko bakigaya akenshi uri umuntu ufite ubwenge n'ubutanakizwa ugeza guhindura cyangwa se ukabavamo ukabavamo bikunaniye ukabavamo niyo mpamvu ubona bamwe bava mu itorero rimwe akavuga ati aha ngaha ndabona ntashoboye akajya mu rindi akakirwa yenda yahuza n'uko bameze akaguma aho nyine ariko mu by'ukuri ijambo ry'Imana ryo gushyira ku murongo twese tugomba kugenderaho ibyo bantu mu gihe wenda dufite inzego zitandukanye zikorera mu itorero mu ngeri zose abaririmbyi ababwiriza butumwa abo ngabo bo ko nta gitsure kigomba kubageraho wenda abakirisito balayiki bo akenshi baba bafite ubwigenge busesuye akenshi ariko nka wa muntu uzahagarara ku ruhimbi niko byitwa yashobora gusomya bibiliya hagaswe ku ruhimbi yashobora kuririmba yashobora kuvuga ijambo ry'Imana uyu muntu ntabwo akwiye gutandukana n'abandi akabasha kugira itegeko bimuha discipline bitakunda akaba wenda atahajya ku rwego rwo kurinda wenda isahani nakwita ko ni uko nabyita kurinda isahani igaburira abandi byaba ari ikibazo cyangwa hari uko nk'abashumba bitewe n'uko umushumba uko ari we itorero yabigenza ubundi buri itorero ryose riba rifite imitegekere yaryo n'amabwiriza agomba koherezwa n'abantu barisengeramo abakristo hari ibyo basabwa muri buri torero buryo harimo disipurine ikurikizwa abitwa abayobozi cyangwa se abayobozi nabo bafite amabwiriza abagenga yenda abakozi b'imana nabo bashobora kuba bafite byinshi cyangwa se byinshi kurusha abakristo ariko abakristo iyo batanye umukristo watariye bamwe bagomba guca ariko guca burya ntabwo ari byo bashobora kumutenga cyangwa se bashobora kumuhereza ku igaburo kubanza kumwigisha ndabona kubanza kumwigisha bagahendahenda byakwanga bakamuhereza ku bintu bimwe n'imwe no ku igaburo cyane cyane
none uyu mukozi w'Imana aho ho baragwagarika rwose mu gihe runaka bitewe no kunimitegekere y'itorero yubatse ayo kaba abayobozi bo bafatuka ibyemezo rwose ntago ajya imbere y'abantu hari ibintu birimo kwangiza cyangwa se birimo kwica gahunda y'itorero ngo bakureke kuko byagusha benshi byabuza benshi kwinjira mu itorero niyo mpamvu abayobozi bihingesera cyane kurusha yenda ba Kristo kuko babahazwaho amaso n'abantu benshi basenge kuko bazatwerekeza ku musozo ni ikibazo gisa nk'aho kiri igiteye amatsiko kandi badagitangaje ariko bakinsubiza ntidusoza kinsubiza nafisege hari igihe hakunze kubaho ikibazo ariko ukabukiburira igisubizo pasiteri wari uyoboye urusengero runaka bibaye ngombwa ko atera umunyetorero we inda yari umuririmbyi umudiyakoni cyangwa ni undi mukristo turi aho arayimuteye biragaragaye biranamenyekanye iyo atari umumineri nta kibazo leta nta kimushakaho uyu muntu bizamworohera uyu mushumba gukomeza kongera guhagarara imbere y'iryo torero ashumbye naho yakwihana ntabwo se yabishobora Nawe niwangira guhagara amabwe ati haleluya bizapfa koroha azabwira umuntu ati ntugatere inda n'ijambo azabasha kuvuga risobanuye yihaniye yababarirwa kuko n'Imana iba yamubabarije yego ariko nanone ubwo byarebwa niba batamujyana nk'ahandi ariko aho ngaho byatewe n'ukuntu bubatse imitegekere y'itorero yego hari igihe bavuga bati yarihaniye none ubwo yihaniye mukamwese mwaba mubabariye nka paruwasi nyuma y'igihe runaka kuko ntibwira ko hari igihe gishira ahagaritswe uyu munsi social media zihita zirukansa ibintu kuko iyo amaze kubivuga umukobwa amaze kumushyira hanze ati dore ni umwana hari uwo yayiterera akanamuhaga ati nguyu ni umwana wawe nguyu akamuzana no ku ruhimbi abyo ni uguhita umuntu abyirukankana ese igihugu cyose paruwasi wazamujyana asigara arwana n'ingaruka z'ibyo yakoze ariko Imana yarababarira nta cyaha na kimwe itababarira ariko ingaruka zo aya ingaruka zo harashya ipfunwe riramwica yajya kuvuga ijambo akibuka icyo yakoze kira ni ikintu kiba gikomeye iyo bitagiye habona nk'uko hari abandi bitajya habona babikoze Imana ibikivugiriye imbabazi arakomeza akahatwika ariko nanone ni nayo yayo erega abantu bajya bamenya ko umuntu ari umuntu n'ibyo bintu abikoze abantu ntibumve ko ari agashya ngo bahite babyirukanka nangwa ahita ajya kumurega ngo nintuza ubundi ibintu byose bituruka mu mitima mibi abantu bafite ubundi se baba yagiye kumurega aba yagiye gukora iki wese nyine baba aba yaramuziritse aba yagiye kumara iki ni ikibazo gikomeye ariko iyo umuntu yihaniye arababarirwa yindi bisigaye nk'uko nyine amashuri nabivuze n'ingaruka z'icyaha izo ngaruka ubwo abantu bakwicara hamwe n'inama ya paruwasi n'ubuyobozi ariko ashatse yanakwicara akareba icyakorwa kuko hari benshi bagiye bakora ibyaha nk'ibyo ariko bataciwe mu itorero bihana bagahabwa igihe runaka bakazabasubiza Imana ni umubyeyi reka bakunzi bacu reka tuhindira aha iki kiganiro twarimo tuvuga imbuto z'umwuka n'imbuto z'agakiza nyine ko ari ngombwa cyane cyane ko muri ibyaremye ngo n'umubiri ukizwe ni ngombwa ko Kristo uri muri twebwe agaragara n'inyuma umunyarwanda nawe ukuze aravuga ngo agasese akuzuye umutima gasesekara inyuma ni ngombwa ko Kristo tumutunga tumugira ariko akatutukamwe akatugaragarira mu byo tuvuga mu byo dukora buri munsi aho tuba aho tugenda aho twicara aho tubana nabo ni Kristo ugaragara aho ngaho ntabwo ari uwo dukurikira agose reka dusoze dusenga dusabe umushumba aturagize Imana Mwami Yesu twongeye gushima urubanza natwe mu kiganiro
turagusabye kugira ngo ugiherekeze aho kizagera hose bazacyumva kizabafashe kandi kizaguhesha icyubahiro mu izina rya Yesu. Amen.